APR APAP nta gahunda yo guhagarara ku munsi wejo batsubukuye imyitozo biganira basubukuye imyitozo ishyorongi bategura match ya Etenseri birumvikana bari bamaze iminsi bari muri Champions League bakinisha umubare mwinshi w'abanyamahanga ubwo bagomba gutangira kubara batandatu bajya mu kibuga nabandi batandatu kuri bench nabandi bane nabandi bane barijya kuri bench hari uburyo nyine muri Champions League kubera kumenyera gukina bari bamaze match enye bari gukina basaga nk'ababyirengagije ariko guhera kuri Etenseri ubwo baratangira kugenda babyiga gukinisha Santa nkabura batandatu bahitamo ba Pere bakwiye kujya babanza muri bande icyo namenye cyo nuko umutoza ari butangire kuintroduce Ruswane kubera kuri match ya Etenseri Swan atazongera kujya hanze cyokora amukinisha nka nimero 5 cyangwa Murax uwo ni umwe kabiri ni Pavel Inzira uwo ntasimburwa nabonye adasimburwa si babaye babiri se batatu umwataka umwe cyangwa babiri hari ukuntu babitwaza bombi ngo babaye umwataka umwe abonye babitwaza ari bombi umwataka umwe yajya kuri bench reka tubanze turebe batandatu uravuga batandatu bajya mu kibuga batandatu bajya mu kibuga ni Paveri hanyuma kuri muri Axari Swane Paveri Zira Swane babiri Tadeo Rwanga Dawuda batatu bane batanu Lamine Ba batandatu batandatu Mamadusi Maruzi batandatu nano Lamptey wenda akaba yajya kuri bench kuri bench agomba kujya bane Mahoma Lamptey biroroshye bakiri na Chidiye Bere Mobodo yari afite abanyamahanga bangaha bakiri Bere ba Fropinze se 12 se 10 cumi na babiri barimo abo batandatu mvuze ubwo ni ongeraho Apam Asong wongereho Godwin Odibo wongereho ahubwo si abo ngabo kugira ngo byorohe donc ni Apam wamaze kwiyakira wikuye mu icumi ndavuga mu icumi agomba kujya kuri match kongeraho umwe mu bawinga entre Godwin na Chidiebere icyo nicyo mbona gishoboka Mbaoma we ntiyaburaho ese ni byo ko Mbaoma menyere shampiyona ntago yabura kuri ntiyaburamo ntibishoboka urumva APR ifite umunyezamu umwe Ariyo Swane babiri Tadeo Rwanga batatu hakaza bane Dawuda batanu Lamptey batandatu Lamine Ba Rwanga amaze we namubaze barindwi Mamadusi umunani Mbaoma icyenda Godwin Odibo icumi Chidiye Bere cumi n'umwe Apam Asong Bomo picharagiye ubwo ni cumi n'umwe afite abanyamahanga cumi n'umwe ubwo ni Apam uzajya uvamo wenyine ubwo ni Apam abandi bazajya bajya kuri bande tuje kereka umutoza nabishaka wenda akabasiga ahubwo urumva nyine muri abo mu banyamahanga batandatu bazajya baba barimo bizajya iba ngombwa ko hava mu mwe hakajya mu undi kuko batandatu ntibagomba kurenga ubwabo bagasimburana nko kuri Paveri nta wumusimbura ubwo ni Lamptey wajya usimbura Lamine Ba ni entre Rwanga n'umuntu bita Dawuda umwe muri bo Lamptey akajya arwana na ntuza na Lamine aho ushobora no gukora remplacement tactique Dawuda agasubira inyuma kuri gatandatu Rwanga akavamo agasimbura n'undi muri offensive yego abanyamahanga ba Perez abakoresha ibyo umuntu yabaraga n'ubundi kuko pica urumva niba yaravuyemo so bakoze imyitozo bitegura match Etenseri Etenseri bazakina ku cyumweru match batagomba gufata nka match isanzwe kubera ko Etenseri ni ikipe buryo ikunda kugora amakipe y'Inyarugenge uzabibaze polisi ntabwo ntiyari yahemwe barayata ariko yagonze polisi ku rwego rukomeye cyane cyangwa bindi bavuga ngo igare ryagonze imodoka yaritendetse kuri masha mu mwukurahira ushobora kuza wanegrije cyangwa se ushobora kuza ugifite ibitekerezo bya piramide bikikurimo utarabirekura ngo bivane mu nzira uvuge ngo ninjiye mu kindi donc ninjiye mu kindi kirere gitandukanye n'icyo nari ndimo cya Champions League ukazubara kidogo match ikakubera mbi ariko nk'abakinnyi bakuru nk'umutoza uzi icyo ashaka ntekereza ko bagomba gushyira imbaraga cyane mu gutekereza kuri match ya Etenseri kandi akayitsinda yemeza kumveka 100% kubera ko kompetisi yavuyemo hari icyo zimusigiye gikomeye cyane bitandukanye na Etenseri ewan match ya mbere ku banyamahanga
Santa makuru numvise utatubwiye ko numvise ngo Dawuda ngo abarabo baramugeretse hariya muri Kayo. Dawuda wenyene se ko na mama dusi bamushaka cyane. Ngo Dawuda ko bamugeretse cyane. Naze kubivuga kubera ko umva ntabwo umuntu arasinya nta warajya biracyaraho. Ariko ngo baramukurikiye. Dawuda umuntu bita mama dusi namenye ko bari gutanga 250 sindamenya Klebe undi nindera kwanda Dawuda wese sukuva muri Sekafa kwa Ibenge ntubizi ko Ibenge mushaka cyane kugira ngo amusimbuze ya gatandatu bita Ahmedi yinya ifite imyaka 32 ngashaka ko yaranongeje barimo kabisa barimo kugenda bashaka ariko sinzi niba pere ahita barekura kandi icyo twavuze ku munsi wejo wibuke ngo kurekura abakinnyi uramutse biramutse bibaye koko ibivugo bakaba basohoka ukabarekura ntabwo urimo kubaka icyo gihe ubwo wagiye muri business etima kandi ushaka kuvuga ngo urashaka kugera ahantu hakomeye ushaka kujya mu matsinda impamvu ubona aba bantu 16 twavuze ngo babihora bi donc babihozaho bikahora biba buri mwaka bakabisubiramo barubaka ariko imagine kuvuga ngo urekuye Dawuda n'urugero urekuye wenda Lamine cyangwa se urekuye mama dusi baragiye ari ushwa kuzabona abandi nk'abo ngabo kuko Ibenga afite abeza kurusha ba IPR ariko urashaka kubaka n'umwiza ufite iwawe arashaka kumushogora muvanemo nimuhura bizagenda gute azagutera cyo rero nige nicyo ndimo ndatekereza nicyo ndimo ndabona kuba barabagereke barimo barabigereka ari benshi kabisa cyane barabagereka ari benshi cyane ayo makuru narayamenye regaze nabo bonye no muri iyo baragereko uzi ko iyi equipe yo muri Mozambique yikarifiye ko babira Merebet muri Confederation hari equipe yikarifiye izakina group muri group izajya matsinda kirimo iragereka Nsabimana Mabre Mwirimo iragereka Nsabimana Mabre na Serumogo kabisa nabimenye donc abakinnyi kubashakamo makipe abashaka ariko icyemezo gifatwa nini n'abanyiri maclepe ubwayo kumbwira ngo Dawuda wasinye imyaka 3 muri APR aka kanya uhise umuha Ibenge cyangwa umuha indi kipe attention biba ari ibindi cyokora Fisto Karara twaraganiriye turi kumwe na Barugaju yatubwiye ko abakinnyi yabonye muri APR bakomeye yatubwiye uyu nguyu nyine Dawuda atubwira na Lamine Ba nimero 14 yavuze nimero 14 avugana nimero 25 noneho mama dusi aza kumusuhuza birashoboka ko banaziranye aramubwira ngo kuraje ngo uzavamo umwataka mwiza ngo nabonye unanameze neza gutyo ariko abantu yatwibwiriye yatubwiye Dawuda n'umuntu bita Dawuda yuko mchezaji yatubwiye Dawuda n'umuntu bita Ramin Dawuda Yusuf bivuze ngo rero kumutanga sinzi ko apere yakwemera amafaranga kandi yaranza Ibenge suguha mutango ngo bigende gute bwa buri kubaka nyene ko ari byo ngubwira hari ibindi kandi APR nyira ngo ifite proje yo kujya mu matsinda kugira ngo yige gukora kuri amafaranga kandi bakubwira ko isezo niba byanze se sita bagomba kujyayo kujyayo rero ni iki no kugumana Dawuda no kugumana Ramin no kugumana Runaka none umwaka utaho kugenda uvuga ngo uyu n'uyu ntibyakunze ngomba kongeramo izindi rimaze isanga zazindi ikipe ikaba sude none ikipe ikaba urutare amatsinda ukagira nyabagendwa impamvu yo kujya mu matsinda bihora akamaro kayo nakahe nuko utwo dufaranga ducaracara tuza dushaka abakinnyi ubu piramide ryamanya 750 iri yaryamanye ni ikipe 8 oya 16 piramide iri yaryamanye 16 ziri mu matsinda piramide ryamanya 750 hari umukinnyi se bapfa kuza kugura inyarugenge wagura ayo mafaranga so bivuze ngo bizagenda na wenda n'uburyo abayobozi ba ikipe ya APR nibo babizi bazabyitwaramo ariko njye nka device rwose natanga inama yanjye nta si byiza kurekura umukinnyi kandi urimo kubaka umukinnyi ubona none ngenderwa uko bagumanye Kerema yarashakwaga nibagumane nabo ba Dawuda n'abandi batandukanye so rero iyo kipe itimana ndumva nibinjamo nanjye tuzajyanira ubavu tujye kureba izo match ebyiri yabi ya Rayon urumva ko ni match nziza na Rutsiro yabi ya APR na Etincelles hari igihe twahaguruka rwose kuwa gatanu nimugoroba tukigira iyo bavu none se yesuko bimeze tujye gusura na wa muvandimwe wawe inde garage medecare Moses twitegure twaje umujyi wa Rubavu turaho ukuntu bimeze ubwo APR ishobora kugenda nko ku wa gatanu ndatekereza kuri mu mujyi wa Rubavu i weekend ushobora kuza kubushyushye abareyo benshi baragenda ku wa gatanu n'ikipe nibwo izagenda APR iragenda ku wa gatandatu
ariko match nyinshi APR kina imaze gusezerwa muri Champions League zikunze kuyigora na Etincelles ndivuga ko ari ikipe yibangamiye harije bigeza ku 2022 nibyo rwose ubushize nibwo ntibuka neza ikunze kunganya marushanwa yego ikunze kunganya rwose birasaba ko babisiba ibyo bintu bakavuga bakamenya ko binjiye mu yindi page nshya itandukanye niyo bari barimo. So Rayon Sports na ekipe ya Rusiro ntegeza ko nayo tuzayiganiraho ku munsi w'ejo. Rayon Sports nayo byanabonye amahitamo y'abanyamahanga byatangiye kuba ibindi bindi kuri Robertinho, ariko match ya Rusiro bagomba kuyitondera cyane. Ndabisubiramo, match ya Rayon Sports na Etincelles Rusiro Rayon Sports yitonde cyane, yamwita gatera musa yarayigoye kuva no muri Gorilla. Muri Gorilla sabwo Rayon Sports yigeze mutsinda narimo, byari bigoye n'ibyabaga gati ni gatera bamwitondere cyane banagiye mu bwatsi bwa none yitima byongereho bamusanzwe Robertinho nabonye nta udafite umuzamuhoraho. Kadime ndi kuriyo ubu Kadime ni uzafata kuko atinjijwe ejo bundi, ariko yarabatsindije igitego ya abareyo bavugije induru. Urabeye Kadime yafashe umupira arawurekura, yawufashe gutera awurekura sumwizerwa umukinnyi arawukubita abakinnyi baragenda bose bamwuzura avuga ati ariko uri muzima bite. Arakoze cyane yitwa Tsinzi ati salama karibu Rubavu, bwira Kazungu ngo icyumba cye kirahari rwose azaze nzamwakira. Yitwa Mane Tsinzi yitwa Creva yitwa Caraveri ni umwe mu bayobozi ba ekipe ya Etincelles ati nuko ndi mu Bubiligi ndahari ariko timu y'urukiko muzagira Rubavu muzambwira icyo mushaka cyose nzabakira nubwo ndahari. Ubu no uyu ni wa mbere utanze avance nabandi bari Rubavu mutubwire Kazuga turamenye simpare simpare rwose mipera mu ntara ntabwo ni iki gari sende bingahe ya champion ndebera champion kuri televiziyo reka rero tusoreza ahangaha na hejo ukomeze mugire umunsi mwiza. Ubwo abakunzi ba Man U uyu munsi hari match yanyu na FC 20 match iraba saa 3 kuri DSTV kandi ejo za turebe champion Tanzania uzayitubwire ejo simbi zakinana ntuza naza mu bazakinira Zanzibar uyu munsi yangira kina iyi champion ni urugero rwiza tugomba kwigiraho tureke iby'iburayi tugomba kujya tuyivuga tukamakuru barashaza mu bikomeye.